Bamwe mu baturage b'umurenge wa Mwurire mu karere ka Rwamagana bababajwe n'ubukwe bwapfuye habura gato ngo bube, nyuma y'uko ngo umusore nyir'ubukwe yaje kuburirwa irengero na n'ubu akaba ataraboneka. Ni inkuru twateguriwe na Savio Kwizera. Ukigera mu murenge wa Mahama, by'umwihariko mu kagari ka Kampombo, ikibazo cy'ingutu bakwakiriza n'itsinda ry'insoresore zazimye ni ubukwe bwagombaga kubera mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Rambura, aho umusore witwa Niyomugabo Jean Bosco wakoreraga mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Mwurire yaje kuburirwa irengero habura amasaha make ngo bahaguruke berekeza aho ubukwe bugomba kubera. Bamwe mu bagombaga kubutaha bo mu karere ka Rwamagana baragaruka ku gahinda byabateye. Tumijwe nuko twari twiteguye ubukwe, umunsi w'ubukwe tukaba twabuze umusore, si tuzi aho yagiye. Ubundi igikwe cyahereye ku munsi w'ejo gishyushye, nimugoroba rero njya muri salon nyine kwikoraho kugira ngo nyine utahe igikwe usa neza. Nyine twari twafoteje tuzi ko mu gitondo igikwe kibube saa 9 mirongo, rero kumva imodoka zirahinze ngo nanjye nitegura vuba vuba, ndagenda nicara muri coaster bari kuvuga iyo nkuru bati. Ntabwo twari tubyiteguye, njye ntabwo nari kuzajyayo, ariko twari twaratwerereye. Twagiye kumva nyine twumva ngo byanze, yabuze. Kubera ari kure, bari guhaguruka nka saa 9 kugira ngo bazabonemo igihe bagarukira. Aba babyeyi rwose bose mu gitondo nabonaga bikozeho, none agahinda kabishe, basubijemo ibitambaro mu mutwe. Ese ko hariho gahunda yo guhagurukana n'abamuherekeje n'abamwambarira? Mbega mu bigaragara gahunda we yari yayoroganirije nabo, agomba guhagurukana n'abamuherekeje akajya guhurira n'abaho avuka iwabo mukobwa, ubukwe bugatangira. Bahamagara umusore baramubura, bakomeza kwicara barategereza, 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 birangira bamubuze. Abari bakenyeye barongera babikuramo, abari basabye impushya mu kazi. Hitimana Emmanuel akaba mukuru w'umusore wari ufite ubukwe, avuga ko bamaze gutanga ikirego kuri RIB ndetse na polisi kugira ngo bashakishe. Mbere y'uko ikirego bagikurikirana, hanyuma natwe kubashakisha amakuru azamenyekana tukazayabwira. Bamwe mu babyeyi bavuga ko ibi bidasanzwe, bagakeka ko yaba yahumanyijwe cyangwa yagiriwe nabi. Gusa twebwe icyifuzo dufite, niba yaba yaterwa icyano bakamufata bakamuniga, niba yakwebye umukobwa se yamukwepa ku munota wa nyuma, aribyo turi kwiga. Kandi habaye hari ikibazo ntabwo umukobwa yaza gusasa, habaye hari ikibazo ntabwo umuhungu yari kwirirwa atunda amakado nk'uko twamubonye. Nicyo kibazo dufite, ashobora kuba umwana wacu bamushimuse cyangwa yagize ikindi kibazo. Ni akaga bubi, kubera yuko birababaje umunsi kuko urumva ko gutegura ubukwe bikarangira butabaye, kandi twaravunitse, twaratwereye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mwurire, Bwana Rugengamanzi Steven, avuga ko aya makuru batari bakayamenye, gusa ko bagiye gukorana n'aho yakoraga mu ruganda rwa Sitirirwa mu gushakisha. Kugira ngo tujye kureba aho akorera, basanga yageze amakuru yandi yasohokanye. Amakuru TV na Radio One byaje kumenya ni uko ibikenerwa byose byari byarishyuwe, imyiteguro yose yari yararangiye, ari nabyo byateye agahinda abari biteguye kubutaha. Savio Kwizera, TV One.